Yes, reka nongera ngo ikaze rero ikiganiro ni CMC hanyuma amazina yanjye Nsenga Jean Bosco BOS Kiazo Sebaskizo et Papa Mitoso Gasitumbo mon spécial suspendu parfois avec son nom branchane pas oublier mes chers amis de Rukombaye Gasitumbonye. Ikiganiro ni CMC ni buri munsi guhera kwa mbere kugeza kwa gatandatu isaha za saa 10 tuba turi kumwe muri CMC mbangufitiye triple play we ade ndetse na before after utibagiwe na bonus track ndetse n'amakuru menshi cyane agiye atandukanye. Uyu munsi ngufitiye umuhanzi kuva muri Leta Zunze za Amerika tugiye kuganira byinshi bigiye bitandukanye. Mwibutsa ko igice turimo ni triple play. Triple play ni handi nkwereka indirimbo eshatu z'umuhanzi umwe. Umuhanzi umwe uyu munsi rero nkuko nabikubwiye aba muri Leta Zunze za Amerika ariko ntago ari umunyamerika, umunyumve neza no umunyarwanda ariko nyine wibera muri Leta Zunze za Amerika. Akaba ari umuhanzi muri uyu minsi akaba ari mu Rwanda yaje gusura umuryango we ndetse no gukora ibikorwa bye bigiye bitandukanye afite hano mu Rwanda ndetse utibagiwe n'umuziki kuko ari wo akora umunsi ko reka mwakire Muchoma asante kazi. Murakoze cyane. Bimeze bite Muchoma? Bimeze fresh. Ari kucoma iki Muchoma? Wapi je bundi coma mu muziki wa. Ucoma mu muziki? Muziki kabisa. Banze mbwire Muchoma ni muntu ki? Okay, Muchoma ni umuhungu kiri mutoya w'imyaka 25 aho ngaho gutyo. Umwana wavukiye hano bitarwerere, umwana anyuze muri Rwerere muri za mutura aho ngaho. Ngani wabo aba papa Muchoma. Burya se mani, burya uri umuntu w'iwacu. Kabisa. Aho ni sawa cyane. Muchoma ni wa mwana nyine wanyuze mu mastrago menshi byatari ku buryo ni story ndende cyane. Ni story ndende cyane noneho rero Muchoma twinjire noneho nago ndi bukubaza uburyo wageze muri Leta Zunze za Amerika kuko isi yabaye akadomo twinjira ahubwo noneho Muchoma yinjiye mu muziki bigenze gwite yinjiye mu muziki bitangira gute? Byamana ubundi umuziki nawo utangiye kuri street ahantu muri Nairobi. Noneho ni kwa kundi twanajyaga numva abahanzi bitwa ba Ni Nairobi wanyu mu Rwerere cyangwa Nairobi muri Kenya? Ni muri Nairobi ya Kenya wangu. Rero mvuye za Rwerere icyo gihe wangu. Icyo gihe navuye na za Rwerere tutazi ibintu by'umuziki wangu. None nibwo natangiye umuziki rero muri Kenya. Twari abahanzi bari bagezwe icyo gini bacu wakari tugaya twumva indirimbo zabo tukazigana tugafata melody zabo tugashyiramo tugambo twabo kuri street tu noneho bitangira gutyo abantu bakajya bavuga ati babana nabaga ndi kumwe nabo ku muhanda akavuga ati man uziko wabishobora bitangira gutyo noneho rero twinjira noneho Muchoma avuye kuri street cyangwa se ku mirongo yo ku muhanda noneho afashe icyemezo cyo kuvuga ati ngiye kureba producer wa mbere ankorera indirimbo byamana icyo gihe byari 2008 umuntu witwa Jay Blessing by the way n'ubungu n'umuproducer noneho ni director w'ama video ukunzwe cyane muri Nairobi yakoraga icyo gihe production ya audio none niyo ndirimbo ya mbere naso ndayibuka yitwaga Mademo Leo 2008 akiyo ndirimbo twaragiye turayirecordinga nandi hamwe n'undi mupeti tumaze kuyirecordinga aratubwira ati man peti we nta kintu ushoboye man ngiye nshobora no kukugara amafaranga yawe ukigendera ntabyo uri gushobora kuko nago icyo gihe ntabwo nagenderaga kuri beat nubwo kuri street bajya banyaminiya ngo mani peti urabizi ariko nkibara kugera muri street byarananiye no twinjire noneho umaze kugira iyo experience yose yo kuri street winje muri studio biranze nk'umuntu winjiyemo bwa mbere noneho indirimbo wakoze bwa mbere ukavuga ati ngiyi ndayihamije producer nawe akakubwira ati ibintu byose biruzuye hari ryari icyo gihe n'ubundi biracyari 2008 cyagiye arambye ati ngo ntago bishoboye akajya nzubaza akambwira ati man igenda ukore repetition akubita amezi 3-4 nkasubira akambwira mana we nta kintu man jewe n'amafaranga ndayagusubiza ariko noneho bigera icyo gihe nsubirayo maze kubimerita neza ndarecording iyo ndirimbo nibwo rero nayasohoye mu 2008 amezi nko mu kwa gatano gutyo mu kwa gatano ya audio noneho rero duhite ndimo ndakwirukansa cyane kugira ngo ikiganiro kize kugenda kiryoha noneho duhite twirukanka noneho tugere ku munsi wa mbere noneho uri imbere ya kamera nkuko uri imbere ya kamera gutya kuri Contact TV abanyarwanda bari kukureba noneho uri imbere ya kamera za director wa video za video man wana ni by the way ntago nakubeshya uzi ko ari click wangu click niyo nkore video ya mbere byari 2010 nakangaye nari mwaho ngaho wari waravuye muri Nairobi warageze USA USA click niyo umuntu wa mbere wabaye director wanje
wankoreye indirimbo yitwa Asante. Byaranyoreheye kubera ko ni n'umutipe w'umuhanga cyane, yaranyoboye. Niyo ndirimbo rero ya mbere ya video rero byari 2011 aho ngaho. Hase Muchoma gukora audio hara muri Amerika bimeze bite? Birahenze. Mbere yuko wenda bari Click na Cedro bava mu Rwanda bakagera hariya, ndizera ko wabatanzeyo kandi icyo gihe n'ubundi bataraza warakoraga. Biba bihagaze gute? Icyo gihe dukorerwa n'abazungu. Buriya ikintu biba barahenze cyane kwanza. Icyo ni cyambere. Ikindi cya kabiri ushobora gusanga indirimbo bari buguhereza itameze iri gusounding inyamerika, bakadukorera za beat z'aba tipe bazaba Chris Brown, ziri gusoundinga mu bundi buryo, kandi ushaka wa mutipe udugukore afrobeat y'inyafrika neza. So ni gutyo nabivuga muri make. Click rero baragukoreye video ya mbere ahita Asante. Kugeza uyu munsi ufite video zingahe muri rusange? Maze kugira video esheshatu. Video esheshatu. Turi muri CMC mu gice by'umwihariko cyitwa Triple Play. Triple Play ni hahandi nyina indirimbo eshatu z'umuhanzi umwe. Indirimbo eshatu z'umuhanzi umwe ndaza gukina uyu munsi nizawe. Uri tayari ngufata izo ndirimbo esheshatu maze gukorera abanyarwanda ukajonjoramo indirimbo eshatu ukaziha abanyarwanda? Ndazifata cyane rwose ngushyiro eshatu. Nago nyine ko eshatu zimbwira uko ari eshatu turaza kugenda tuzamuka imwe imwe. Noneho rero Muchoma mbere yuko wenda twinjira mu bintu byinshi cyane tubanze twereka abanyarwanda Muchoma ni muntu ki mu buryo bw'umuziki ndetse no mu buryo bwa video. Video ya mbere tugiye kwereka abanyarwanda ni bayita My Love Remix, ndi hamwe na Eme Brewston na Dani Nanone, harimo nilichunguza viru navyokaa kwenye giza na roho dari bado nawaka. Man, ni Muchomani. Yes, ni Muchomani. Hanyuma indirimbo nziza cyane duhitiyemo, turi muri Triple Play, kiganiro ni CMC, ngende ndifata ku mavuta. Televiziyo ni Contact TV, televiziyo imwe rukumbi iyoboye ibiganiro bya showbiz hano mu Rwanda. Hanyuma reka turebe indirimbo ya Muchoma yitwa My Love afatanyije na Eme Brewston. Uraza kubonamo na Dani Nanone aka Young President, no muraperi hagaze neza hano mu Rwanda. Hanyuma twebwe turacyahari dusigaranye indirimbo ebyiri, turi muri Triple Play, iyi ni ya mbere, hasigaye ebyiri ndetse na story ziracyahari. Nshaka urukundo rwawe yewe nawe, nshaka nkundane nawe yewe nawe. Baby give me your love, give me your love. Baby give me your love, give me your love. Baby give me your love, give me your love. Baby give me your love, give me your love. Nilichunguza viru navyokaa kwenye giza na roho dari bado nawaka. That's why siwezi kuchoka, angadau kukupata niwe hoka. Loka loko kwako mini loka, niko sure ndabizu za nkunda, hata yule wema nanipenda kwa sababu na miliki kidwanda. Miami Dubai tutakwenda, itabidi na kwako itabidi nyumbani itabidi nasibu kanumba kigozo saha. Si mimi si wewe si yeye, kwa mapenzi lazima utalia. Si mimi si wewe si yeye, kwa mapenzi lazima kasoro. Si mimi si wewe si yeye, master na wacheki kuku. Give me, yeah. Nshaka urukundo rwawe yewe nawe, nshaka nkundane nawe yewe nawe. Baby give me your love, give me your love. Baby give me your love, give me your love. Baby give me your love, give me your love. Baby give me your love, give me your love. Winde pababa winde pababa winde. Kuja basi nikupe roho yangu nikupe, takufanya usijute, penzi langu situpe. Kama shida ni pesa yangu ngumu gamu tamu huyibadivo, kwa redio usiweke tangazo pokito despacito yo mafavorito. Wangize icyaremwe gishya, ibaza aho nsigaye nsaba uruhushya. Mu rukundo de byose ubaruta bose, abakundana bose ubarusha byose. Urabahiga bose, nzakuvuga hose. Ku mitima turi vraiement, yes turi vraiement. Ahajejwe kugisabo ntihaterwa ibuye, njo upanguwe muke wangu nitulie. Music now.
nongere ngo ikaze rero wowe umaze kureba indirimbo nziza ya Muchoma Asante ni indirimbo yitwa My Love. Ese Muchoma kubera iki mu ndirimbo zose eshesha tumaze gukora zifitiye amashusho kubera iki uvuze ati reka abanyarwanda mbanze mbahitiremo iyi ndirimbo yitwa My Love? Urakoze by the way bura nakoze izindi ndirimbo kuko muri Amerika ntabwo nabashaga kuzi promo cyane ahantu hose ngo zimenyekane, ariko ikintu nakundiye My Love narayizanye kuri street irahari, abantu benshi bahise bamenyaho bamenya potential yanjye, so niyo mpamvu nayihisemo ya mbere. Iyi ndirimbo mbonye yanditseho My Love Remix, iya mbere yayimeze gute yakozwe nande? Iya mbere audio yakozwe na piano, video nayikoranye n'umudirector w'umunyamerika, so nijye ari wayikoza amashusho ariko haburagamo amashusho ya eme. Piano icyo gihe ariko wayikoze n'ubundi ba muri Amerika. Ese bigenda bite iyo uri gukorana n'umuproducer audio uri mu tuvuge uri muri Amerika na wari mu Rwanda, bigenda bite kugira ngo mukorane indirimbo so? Urakoze ubundi technology yaje, ubu ngubu uramubwira ati yo ndashaka indirimbo, ndashaka mfite idea iyi ngiyi, ushobora kumurikodingira kuri telefone akumva uburyo melody iri kugenda, akaba yagukorera beat akayikoherereza, ugakora record yo hanyuma ukongera ukamwohereza amajwi, ibintu byose bikajya mu buryo, ibintu bikagenda gutyo, nawe yarangiza akakohereza final product. Hanyuma Muchoma rero uvuye muri Leta z'Ubumwe za Amerika, sindi buze kukubaza wenda personally cyangwa ibyawe by'umuryango cyane, ariko nanone ngeneye kumenya ni igiki cyatumye Muchoma afata icyemezo cyo kuvuga ati reka mve Texas ninjire mu Rwanda noneho n'abanyarwanda bamenye. Urakoze cyane, ubundi nari nkumbuye cyane mu Rwanda kuko amaze imyaka 17 ntagera muri iki gihugu. Urumva ari abana nari nziranye nabo, uretse ko nta n'ubu narababuze kuko meshi barakuze, buri muntu wese ajya muri business ze. Ikindi cya kabiri narije kwereka abanyarwanda ko yo Muchoma ni umwana w'umunyarwanda ufite potential, ufite talent ishoboka yose ku buryo nabazanira ibikorwa, kandi urabona ko batangiye kubibona video enye audio enye mu mezi bitarenze. Wakunze kugaruka ku jambo cyane Muchoma n'umuntu ufite potential. Mu minsi ishize nyakubahwa Perezida wa Repubulika ndetse n'abandi bayobozi b'u Rwanda muri rusange bagiye bagaruka ku bantu bagenda bica ikinyarwanda babishaka, aho bazanye ikintu bavuga ngo ikinyafrangre, ikinyarwanda, igifaransa n'icyongereza. Wakunze kugaruka cyane ngo umuntu ufite potential, Muchoma afite potential. Bisobanura iki kuba ufite potential Muchoma? Kuko hari abantu bazi ikinyarwanda nyakinyarwanda cyangwa se badasobanukiwe n'izo ndimi z'amahanga cyangwa se icyo kinyafrangre nk'uko twabibatije. Ibyo nshaka kuvuga, Muchoma ni wa muntu nyine uzi guhatiriza kwirukanka mu bintu, mbese umuntu ufite imbaraga. Ibyo bishabike gusobanura kuvuga ngo Muchoma yakubera ya background nanyuzemo kuva kuri scratch yo hasi, kuva kuri 0 kaburi kuri billion cyangwa kuri miliyoni. Ubwo urumva bari ibintu ntago ari ibintu bawabyutse uyu munsi ngo itubibona, ahubwo ni za mbaraga n'ubushake bwose ukoresha. Yego uje hano mu Rwanda noneho rero uko wakekaga industry y'umuziki wo mu Rwanda ihagaze niko wabisanze cyangwa se hari challenges wahuye nazo? Nta gishya kubera ko iyo ndi hariya mba nkurikirana amakuru amwe namwe, yego nubwo abatari yose ariko mbanyabona. So naraje mpita mbona n'ibintu byiza, music y'u Rwanda imaze gutera imbere by the way, ni big up ku bantu bose, abanyamakuru, abahanzi, abantu bose bari iruhande rw'uyu muziki. So ndabona ko dufite icyizere kuba ko mu minsi mike yatugiye kujya muri international. Yes, Muchoma twagiye ku ndirimbo ya kabiri, tumaze kubereka My Love, none indirimbo ya kabiri tugiye kwereka abantu iyi. By the way indirimbo yanjye bayita Ubuhamya. Iyi ni indirimbo mbabwira ati abantu ntibacika intege nkuko nabivuze mu yagashyireho twumve nkuko biririmba. Natangiye 0 ubu ngeze kuri miliyoni, ku ikarito nta bitotsi nabonye, ubu ndaryama ngasinzira, kuri King matera 4 nubushake byose birashoboka, nuyisenga nayiza kugoboka, usikate tama aho sio. Ubundi rero man indirimbo mbambwira abantu bose babana bo ku muhanda kuri street, babakoze wo mu rugo bari kutureba kuri aka kanya, bizi babantu man bakubiswe babuze n'amafaranga yo kwishyura inzu rent, ndi kubabwira ati man ntimucike intege, ibi bintu Muchoma yabinyuzemo byose ariko aka kanya. Hanyuma rero iyi ndirimbo, yes, indirimbo yitwa Ubutumwa wayikoreye hehe, wayikorewe nande, uri kumwe nande, by the way indirimbo yakozwe n'abaproducer batatu, harimo Micho. Man indirimbo yakozwe na producer batatu, nayishizemo imbaraga cyane kugira ngo nzane product nziza cyane abanyarwanda bayikunde. Yakozwe na Micho the best, no wazanye kuva kuri scratch tujyana umuntu witwa Isobro, ubundi final ikorerwa na Pastor P. Video yakorwe n'umutipe witwa
Ebi Goodwin harimo ndi hamwe na Mico the Best uri kumwe na Mico the Best yes indirimbo ya kabiri rero tugiye kureba turi muri Triple Play nandi nkwereka indirimbo eshatu z'umuhanzi umwe muhanzi uyu munsi akaba ari Muchoma Asante akaba ari muri studio tukaba tugenda tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye bimwerekeyeho indirimbo ya kabiri duhitiyemo ni indirimbo yitwa Ubutumwa akaba ari kumwe n'umugabo witwa Mico the Best aka Afrobeat original cyangwa se Afrobeat original nkuko akunda kubyita muri ubwo buryo reka bashimishe dusigaranye indi ndirimbo imwe mu kanya nanone nje na Mico the Best Muchomani iyi ni true story au sio au ndio kugera kure siko gupfa ntawuvumira itarare nkawe niwihebe kugera kure siko gupfa ntawuvumira itarare nkawe niwihebe nimesema hapana usikate tamaa nimesema hapana usikate tamaa usikate tamaa usikate tamaa natangiye zeru ubu ngeze kuri miliyoni kwikarito sikupata usingizi ubu ndaryama ngasinzira kuri kingi materafo nubushake byose birashoboka nuyisenga nahisa kugoboka naho yankuye ndahibuka gushima Uwiteka ntibyabura n'umuco mwiza wa kera numinka nza gukurira ubwatsi n'inzozi zacu za buri munsi yewe we kugera kure siko gupfa ntawuvumira itarare nkawe niwihebe kugera kure siko gupfa ntawuvumira itarare nkawe niwihebe nimesema hapana usikate tamaa nimesema hapana usikate tamaa usikate tamaa usikate tamaa ubu buzima twese tubamo ni danje hari n'abandi babuze iyo baba bibera hanze kurya no kwambara byarabanze iyi si yacu njye mbona ishaje yari nziza gusa twarayiye isirago naciyemo nazo zirakaze inkovu z'amavunja nazo zarakize ibyiringiro bishya nabyo byaraje ubu ndi umugabo kandi ufite urugo iyi ni true story kera bambonaga baranyinubaga ngo naranukagara Muchoma Asante afatanyije na Mico the Best bakubwira ngo ubuhamya no buhamya navuze mbyitiranya nkavuga ubutumwa ariko ubutumwa n'ubuhamya ni ibintu byenda gusa hanyuma reka ikindi kibazo ngo ufitiye Muchoma nangiye kukwita Michombe Muchoma kubera iki indirimbo ya mbere twabonye uri kumwe na Dani nanone uri kumwe na Aime Bruston indirimbo ya kabiri nanone uri kumwe na Mico the Best bigaragara ko ubushobozi bwawe nka Muchoma ntago buhagije no burahagije byatari kubera ko ya potential wambwiraga ntayo ndi ko mfite potential byatari kubera ko indirimbo ebyiri uri guhitamo uri kumwe n'abandi bahanzi wereka nkubwire mfite amaudio menshi byatari nka 50 ya Muchoma wenyine no kuvuga ngo akakanya no kuvuga ngo ubu ngubu ngiye kujya nsora indirimbo buri cyumweru audio buri cyumweru video buri cyumweru no kuvuga ngo bagiye kureba Muchoma byo ahubwo bagiye kuzamuhaga ku ma TV ko Muchoma afite potential ashoboye yamane hanyuma rero Muchoma urateganya ni iyihe business apari yo kuba ukora umuziki cyangwa se igihe cyose wamaze urambwiye ngo wamaze imyaka 17 muri Leta Zunze za Amerika birumvikana ko wavanye amadolari menshi dolari rimwe ry'amanyamerika no mu Rwanda n'amafaranga 850 ayo wazanye yose uyashyize mu manyarwanda urumva ko ari amafaranga menshi cyane noneho mu rwego rwo guteza igihugu cyakubyaye imbere urateganya gukora iki hano mu gihugu cyawe by the way tayari maze kugiramo imitingo myinshi ntashaka kuvuga cyane ariko ikintu navuga ikintu cyamaze kumenyekana cyane ni inzu naguze miliyoni 45 man kandi ibintu mba mbivuze ntago ari kugira ngo niyemere ku muntu ngo umuntu mvuga ati ngo nabyaze mba ndi gushaka mereze mbwire message baba type ba famille yanjye bandi bari ku ma street bavuga ati yo Muco muziko yaguze man iriya nzu man miliyoni amaze kuba miliyoni man wakomeje kugaruka ku bana bo ku muhanda Muchoma bavuga ati ubutumwa ariko se nanone
mu byo uteganya gukora urumva ko nta bufasha uteganya kubaha Muchoma? By day maze kubikora cyane, umuntu ukurikirana kuri social network azangira arabibona, maze gusangira n'abana benshi cyane, urumva ahubwo ikintu hari nakora nukuzana official ngunza n'amakamera mabwira ati yo ngibi Muchoma yabikoze. Ko byagiye bigaragara ko nanone abantu baba hanze cyane ku mugane w'Iburayi cyangwa se ku mugane wa Amerika ko baza bakabigiramo business, ukaza kifoto ziri mu bana ukabaha ibiryo n'ibiki warangiza wowe ukajya kubisabisha impunga. Njyewe ntago ari gutyo, nta nubwo nshaka business, nta nubwo nshaka n'umuntu umfasha. By the way, bino ni ibintu byanjye nkora bimvuye ku mutima, kuko nta n'ikintu njyewe mbuni bambahaye, nta nubwo ari n'ibiryo. Icyo mbamubwiye ni yamagambo nshaka kubabwira, mbaho urugero ko nabibayemo njyewe, ko nabi icyo badagomba gukora ntibacike intege, nabo bazabivamo. Yes, rero Muchoma tugiye kugera ku musozo w'ikiganiro, tumaze kureba indirimbo ebyiri, tugiye kureba indirimbo ya gatatu. Nizere ko abantu bagukurikiranye ndi kuhababera ibibazo byose baba bifuza kukubaza ko ndi kugerageza kugenda mbikubaza. Hanyuma Muchoma, hano mu Rwanda wemerewe muhanzi? Muchoma yemera Muchoma. Yeah man. Gute? Uri umu egoist? Oya, ahubwo nuko nziko Muchoma ariwe muntu wa mbere wiyizera bwa mbere. Muchoma niwe wa mbere gute? Ni na yahe award Muchoma yatwaye ku buryo wavuga ati Muchoma natwaye ama award naya mu gihe gitandukanye, ndumva ngeze ku rugero rwo kwiyemera? By the way, ntabwo ari ku rwego rwo kwiyemera nkuko nabikubwiye. By the bari bakwiye no kumereza award. By the habe na leta igomba no kumereza award, kuko Muchoma amaze gukora ibintu byinshi mu myaka mike yamfite, maze gukora ibintu byinshi cyane. Umuntu nkurikirana ashobora kuba yabona urugero ibintu maze gukora nka bitatu. Ikintu maze gukora, maze gufasha abantu barenze batatu bakava mu bintu by'ubuyobyabwenge, bakava ku muhanda bakaba abantu beza. Icya kabiri maze gutanga, maze kubwira, abantu banzi bari kuri street, icyo nzi cyo message yanjye buri gihe cyose bageraho, bamaze kugira mbaha motivation buri munsi ko batagomba gucika intege. Icya gatatu ni famille yanjye, nayivanye hantu hasi, ubu ngubu bameze neza. Ubu ngubu bavuye mu cyiciro cya mbere, bari mu cya kane. Ubu bafite mutuelle de santé, abana bariga, barumuna bawe bariga, bafite akarima k'igikoni byose. Ni ibintu byose nta nubwo mba ngira ngo mbyivuge, mani mba ngira ati baba famille yanjye bari hari abari bo babyibonera tu. Mbere yuko wenda tugera ku ndirimbo ya gatatu ndetse tugera no ku musozo w'ikiganiro Muchoma, yo ndi kuganira n'umuhanzi, ngira ibibazo bitatu urukumbi mugenera kugira ngo numve ubukana n'ubushongore bw'abafite mu miririmbire, nko kwavuze ati Muchoma afite potential mu miririmbire, noneho numve no mu rwego rw'ubwenge busanzwe ko naho nkuko wahoze wita kumbwira ngo ufite potential, numve ko naho waba ufite potential. Uriteguye ibyo bibazo bitatu? Ikibazo kimwe kiba gifite amasegonda 3 yo kugisubiza, yarenze ubwo kiba cyakunaniye. Ahubwo numva ibibazo bigoye cyane. Oya, ndakubaza ibibazo bisanzwe biri hano imbere yawe. Muchoma, wambwiye ko uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, muri leta yitwa Texas. Hanyuma Muchoma, ndagira ngo mbwire umufasha wa nyakubahwa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yitwa nde? Byoroshye cyane Muchoma. Segonda rimwe, 2, 3 cyo ngicyo wakinanye, reka tugishyire ku ruhande. Nakubwira ndakubaza utuntu tworoshye dutoya tworoshye cyane. Ariko rero ndaza kuryibuka mani. Nibaza kuryibuka ariko après hanyuma rero reka twerekeze ku kibazo cya kabiri. Muchoma, urabizi hano kuri Contact TV dufite na Contact FM. Ibyo ni ibintu uzi neza. Hanyuma Contact FM tuvugira kuri frequency ya kangahe? Mani ntago nakubeshye. Icyo ngicyo ntago tuvugira kuri 89 n'ibice 7. Hanyuma rero urumva ku manota 15 umaze kubona 0, hasigaye 5. Reka twumve ko nayo uza kuyashobora. Muchoma, mbwira amazina ne yanjye. Amazina yawe? Ane. Yawe. Okay, witwa Boskizo. Irya mbere. Witwa Fata ku mavuta. Irya kabiri. Nta rindi nzi. Naza nyavuga imbere yawe. Okay, nzayo ngaya biri gusa. Yes, abadukurikiranye rero mubashe gukora evaluation cyangwa se ni mwebwe mwakosoraga Muchoma, potential ye nayo murayibonye yo ku bintu byanye no gusubiza. Hanyuma Muchoma, twinjira ku ndirimbo yawe ya gatatu, ariko nanone mbere yuko twinjira ku ndirimbo yawe ya gatatu, banza ubwire abantu mu magambo make mu gihe cy'umunota umwe, Muchoma, ufitiye plan mu muziki wawe none hanga? By the way, plan ifite ubu ngubu no kuba Mr International.
Yano muziki wanje uje Kenya, uje Tanzania, uje Nigeria. Kandi kiza nshima Imana kubungubu indirimbo yanje. Ubungubu cyache twa Haraka muri Tanzania mane iri kubica ubungubu. Website zose unagugura inzura za kubona iyi ndirimbo niri kuvugwa cyane akakanya muri Tanzania. So ni ibintu nshimira Imana byo kuvuga ati Muchoma ni wa wundi wahereye hasi ari kujya Tanzania ari kuvugwa. Ni ibintu nyine biguha motivation Imana ko tuzagera ahantu hose. Okay, none rero Muchoma indirimbo gatatu tugiye kwerekana ni iyihe mu ndirimbo esheshatu ufite? Haraka ndi hamwe na Mr Kagame. Ndavuga ati cya kibazo kirakomeje kigaruka indirimbo ya mbere uri kumwe n'abahanzi babiri Yeme Brewston na Dani nanone ya kabiri uri kumwe na Mico the Best ya gatatu uri kumwe na Mr Kagame bihagaze bite Muchoma? By the way buri muhanzi wese agira plan ze. Plan na ubundi kwanzi cyambere by the umuntu bana n'abantu neza ndi inshuti y'abantu kuko ndagenda umuntu wese duhuye aba inshuti y'abantu. Ahubwo wenda ikindi kintu nakwibazaho bino bintu ubigezeho gute mu gihe gitoya kuba umaje kugirana umubano n'abahanzi bo mu Rwanda kuri runo rugero? Dewe nkuko nabikubwiye buri background y'umuntu niryo shuri wangu kubera ko buri ahantu bugeze manu barabanye n'abantu benshi so kubana n'abantu ni ibintu byanje so niyo mpamvu rero biba byoroshye cyane. By the way buriya mfite korabonyesha nta nuga ibano gusa korabonyesha ubwo ubungubu ni kuzajya nsohora gusa indirimbo buri cyumweru video yanje ariko ndabanza mbazanira yanje noneho nabo barebe Muchoma none bafite potential. Banza dushireho iyo ndirimbo ya gatatu tugiye kureba yitwara Karaka twumve. Okay umuzi okay bajya bavuga ati umugishuzi igihe nta byambiyo mbiyo sinaraka mama we sinaraka Muchoma hauna haraka kabisa sinaraka hanyuma iyi ndirimbo gira abantu batatu yitura ubundi duhite dushyira akadomo. Abantu batatu ndi witure babana bose ari kutira kuri hanze bari kuri street man abo na famille yanje abakabiri ni baba type babibereye mu kazi man nyine ubuzima bwa buri kugorana man urumva. Abandi ba gatatu ni babandi baba boss bagafashe noneho nabo message nanjye kavuga ati gutya bakomeze baduhe motivation babantu bari hasi niba ufite ubushobozi bwo kuba wafasha umuntu uri hasi mufata akaboko kuko end nubwo atazakwibuka ariko Imana yonyine izakwibuka kuko natwe ubwacu buriya n'umuntu wese witwa ngo yagafashe ntago aba yaratoraguye amafaranga n'umuntu iba yaragiye ishene y'umuntu nawe akakabona. So niyo message y'abantu batatu umugisha uzira igihe nta byarakaraka. Okay, urakoze cyane Muchoma kwa witabira ubutumire bwanjye. Imana guha umugisha kandi ikaze kuri Contact TV by'umwariko muri CMC imiryango ihora ifunguye. Yari Muchoma asante twa turi kumwe muri Triple Play mu ndirimbo ze eshatu. Indirimbo ya mbere yatweretse indirimbo yitwa My Love ari kumwe na Yeme Brewston ndetse na Dani nanone. Indirimbo ya kabiri twarebye indirimbo yitwa Ubuhamya ari kumwe na Mico the Best. Indirimbo ya gatatu dusanze muri Triple Play ni indirimbo yitwa Sina Haraka cyangwa se Haraka cyangwa se Mbiyombi. Ushaka kuyibatiza utuzina twinshi ushaka akomeza uyirebe subscribing kuri YouTube channel ye yitwa Muchoma asante kugira ngo ukurikirane ibikorwa bye ndetse no kuri Instagram yitwa Muchoma. Hanyuma ngewe ndisenga Jean Bosco BOS Kiazo se Boskizo eke papa mitoso fata ku mavuta gasitumbonye omelette spéciale c'est suspendu au parfois avec sonyo branch ne pas oublier mes chers amis dore kombaye amazina yose yamunaniye kandi ndi kuyavuga twicaranye. Hanyuma reka turebe iyo ndirimbo ngewe mukanya ndagaruka ngusezeraho. Umugishuzi igihe ntabya mbio ntabya mbio umugishuzi igihe ntabya mbio ntabya mbio sinaraka sina mood labda ningesema mengi sijakula hata sina senti mwenye nyumba anataka renti hakuna tami ya kupetipeti sindi buryame ntabwo ndumwe buri wese bamuhe kamwe burya ibibazo nibya buri wese Amerika cyangwa Iburaya biba hose ntuzigire bose umugisha wundi si uwa buri wese nimesema Chaguli changu na chako ni chako we usikone na leo utapata umugisha uzira igihe ntabya mbio ntabya mbio umugisha uzira igihe ntabya mbio ntabya mbio sinaraka
sinarakaraka sinaraka sinarakaraka ndi kuruhiriye isi ndamaze mbimazemo igihe ndi gushaka ubutunzi ndabizi ntabwo ufite ndangwa ndi kubwirwa n'abisi bakagucanganya cyane bakagusaza mu mutwe ukareka ibyawe ukabajya inyuma so wacarakaraka umugisha uzira igihe burya ibyanjye si byawe n'ibyawe si byanjye nidutuze twembi twambaye uyu mubiri tubatunganya byose gapo nubwo isura itaba imwe n'ubushobozi gusa hariho imana buri cyango nta cyako ni cyako we usikonde na leo utapata umugisha uzira igihe ntabya mbiyo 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 ntabya mbiyo mbiyo umugisha uzira igihe ntabya mbiyo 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 ntabya mbiyo mbiyo. Arakoze cyane Muchoma, asante ku ndirimbo ze eshatu twari turimo turareba, akaba ari nazo zitugejeje ku musozo w'ikiganiro. Ngewe ndi Senga Jean Bosco, televiziyo ni Contact, hanyuma ikiganiro ni CMC nakagaruka. Bye.